kubura imihango ku bantu b'igitsina gore bituruka ku mpamvu nyinshi harimo kuba twite yaracuze cyangwa se afite ikibazo runaka cy'ubuzima nk'uko abahanga mu by'ubuzima babigaragaza nk'uko Dr. Emmanuel Imanirakiza umuganga w'indwara z'abagore bivuga ngo ikibazo cy'ihungabana ry'ukwezi k'umugore ngo gishobora guturuka ku mpamvu zitandukanye zirimo n'iz'imiterere y'umubiri w'umuntu hari ikibazo kiba kiri mu mutwe aho twita muri hypothalamus na hypophyse imisembura ishobora kuba mikeya hashobora kuzamo uburwayi bw'ibibyimba hashobora kuba ariko yaremwe hari kuvuga ngo ibyo bita genetic anomaly genetic cyangwa utunyangingo tugize umuntu ku buryo mu bwonko hadatanga imisemburo istimira wa mwana w'umukobwa kuzajya mu myaka hari gero mu bwonko haba hakora ariko noneho gasanga aho bita kumirera ntanga cyangwa kuri za ovaire ntabwo hari kwakira ya misembura cyangwa ntabwo hari gukura hari gukora nawo cyangwa se ntanafite iyo mirera nawo usibye ibijyanye n'imiterere y'umubiri ariko ngo hari uburwayi bishobora guhungabanya ukwezi k'umugore cyangwa se ibihe umuntu arimo kurika ry'imihango ku bantu bakurisha guterwa n'ubuzima umuntu abayeho ushaka kujya muri stress ya stress igahindura cycle y'imisembura yawe imirire abantu batarya hari abantu batarya ugasanga barumye burundu bikagendaniraho abantu bakore exercice nyinshi cyane nk'abatlete ugasanga ubuzima bwe bwose yabushyize muri sport asigaye yarumye ku buryo usanga nta misembura gifite abo nabo bashaka kugira ibyo bibazo cyangwa se afite ubundi burwayi buri ku ruhande nk'afite indwara zo ku ibyo bita imyingo abafite indwara zo zigenderanye niyo ku mashereka imisemburo myinshi istimira amashereka izo twita za hyperprolactinemia bashaka kugira uburyo ki habaho kuderanja ikorwa ari uruhererekane rw'ikorwa ry'imisembura ituma habaho kujya mu mihango rihagarara cyangwa se rigatinda Dr. Emmanuel Imanirakiza avuga ku busanzwe kubura imihango kurimo ibice bibiri ari byo kubura imihango byibaze cyangwa se ibyo bita amenorrhea primaire no kubura imihango arayigeze bita amenorrhea secondaire gusa ngo bikaba ari byiza ku muntu wese wibonye ibimenyetso bidasanzwe ngo bagomba kujya kwa muganga kuko ari bo bamenya uburyo bamufasha debut consolé iradukunda Royal TV.